ashobora kukunyaza umeze uku cyangwa se akanagucumita. Kunyaza unyaza hejuru hanyuma gucumita ushyiramo umeze uko. Umugabo akuri hejuru yabishyizemo igitsina, urangije uhita umunyongera ukamufata gutya kandi Ubwo ukanataka. Ha sheri, ha, my God, ha. Urabona uko ameze uko, urashyiramo igitsina cyawe, nkagufata mu mugongo gutya, ukanswera, ukananyaza rwose, amazi akaza. Warangiza nyine, wakumva wenda njye naniwe aka kaguru, ngahita ngira gutya. Gutya, ukwegera, ukanswera, ugahita urangiza. Ubwo yakunyaza ahagaze. Birakunda, ni ibintu byoroshye cyane. Deep Secret TV, amabanga y'urugo n'imyidagaduro. Hello bebe. Oui. Umeze bite? Ni sawa. Turakwinjiriye. Unyinjiriye fo. Wose ni fo. Hari uryamye neza. Nta karibu naguhaye. Sha, wose ni bihanga. Wagombaga gukomanga. Nahageze ariko. Wahageze ute se? Wahageze ute? Narinze kuri mu ndavuga ati byanze bikunze ngomba kuhagera. Ariko ntabwo wakumanza. Utwaye iki se? Narakimwe. Narakimwe? Ni karibu none. Nari, ni karibu. Kuryamye se bimeze bite? Ndaryamye nyine, ntubibona se? Ntubibona? Esha, ko uryamanye se? Nta kibazo ubwo nkubonye. Ko mbona se hari icyo nyine turaganira. Turaganira nyine, aho urabibona nturi umwana. Hari amakuru mfite ngo ni wowe umukobwa uryoshye inaha nkawe. Cyane eh? Cyane ndaryoshye pe. Gute wowe ntubibona mu shona? Eh, birandenze kuba utazi ko nyoshye. Shate beshye waryoshye kweri byahatari. Wowe uryoshye wese mu shona? Inabimenya gute se ko ndibwira ko nta birenze. Ariko uryoshye mu buryo, ndagira ngo umbwire uburyo ki, ku buryo njye impamvu naje bambwiye bati hari umukobwa uryoshye muri aka gace, bati byanze bikunze ngoma kukugenderera. Ubundi uryoshye gute? Ndaryoshye cyane, ndaryoshye cyane, njye ntanga igitsina neza. Nahenze kuzi guteka neza byose ndabizi. Ubwo igitsina gitanga gute ku buryo umuntu avuga atura ewana uyu mukobwa araryoshye koko? Posite zose ndazizi. Oya. Ya. Ese aba posteri zingahe? Njyewe izo nzi ni nk'eshanu. Ego mana yanjye. Eshanu zose? Ariko banza hari umuntu mwari muryamanye. Wapi? Wapi ahubwo ndumva ameze nabi. Harabura iki? Ntushona se. Nawe urabibona. Musanze ndi njyenyine. Ko bikazera. Birakaze gusa se. Nibyo ubona? Reka nigendere. Wapi ntabwo wagenda uko. Ntabwo wancika. Ngwino unganirize. Tuganire? Oya, gusa namya nkuganize cyangwa ukabyara umuntu umbwira ngo mapositere ngo utanga ngo iki ngo utange iki neza? Nase, urumva naguha gute? Umbe iki? Nase ntubibona ibyo nshaka. Nese ahubwo wowe warushe hano gukora iki? Njye bari bambwiye ko hari umukobwa uryoshye inaha ngaha, ahubwo nashaka kumenya uburyo ki nyine yaryoshye. Nyine waje uje kureba uburyo ndyoshye, none wasanze ndi jyenyine nta kibazo, ni karibu. Urabinyereka? Ndabikwereka. Umukobwa aryoha gute? Yenda ese akunyereka bwa mbere ku buryo ushobora kuba ati wabibonye ko ndyoshye, isa nk'uhora kandi ku buryoshye koko. Nyine byaterwa n'icyo ushaka kugukorera. Reka tujye ku gaposteri. Numvise ngo ari byuze cyane. Posteri uzi ya mbere ni iyi. Hari uguha umugabo igitsina akavuga ati nyongera, hari no kumuha bakavuga ati wenda ariko twicara ukicara gutya, nimba agiye kukunyaza, nimba agiye kugucumita. Ubwo icyo ari bubitemo nyine n'ikiri bumukorere. Ubwo wicaye gutyo, icyo se yabikora gute?
ashora kunyaza meze ku cyangwa usakana gucumita gucumita no kunyaza bitandukanira biratandukanye kunyaza unyaza hejuru hanyuma gucumita ushyiramo ubwo uri gushyira hehe uri gushyira mu gitsina mu imbere ubwo se biciye gutya byakunda birakunda cyane ubwo ntago ndi kumva hano yabikorera oya yabikora kwanza waza mu kwereka waza mu kwereka ngiye nyerekanyereka naje waje wese no bibona ubwo gutya bibona waje wange okay urabibona cyo nkene nawe wibwira ubwo aka kanya urumva bimeze bite aka kanya nyine ndumva bimeze nabi imeze nabi urabona n'akavura kaguye umuntu abakonje abakeneye ibintu oya ese iyo ukoze ibintu urashyuha iyo ukoze ibintu wumva ari sawa urashyuha ese ako kantu baragakunda ako gaposteri warumbwiye aka gaposteri ntabwo wagakunda kurenza aho kunyongera umugabo urashobora kunyongera umugabo akarangiza atavunitse oya ee kunyongera umugabo akarangiza atavunitse gute okay na urashoma umeze uko umugabo akuri hejuru yagushyizemo igitsina urangije uhita umunyongera ukamufata gutya kandi ukanataka kuko ntabwo aba ari no kurongora umuntu utavuga urataka nyine ukamuryohereza ese ubwo bataka gute utakuvuga ha sheri ha oh my god byonyine n'utundi nyine ukamukoraho ukamukora kutumoko ukamufata inyuma gutya ukamukora mu mutwe kuri hejuru ubwo uri kumunyongera bituma itarangiza ubwo abagitangira cyangwa abagisoza biterwa n'uko mwatangiranye ese nimba mwatangiranye muhagaze wenda akabanza akagukoraho agukora ku kibero kugira ngo ashyukwe yarangiza wabona igitsina cyafashe umurenge ukategura pedasi hafi aho ugahita umwambika warangiza nimba akubwira ati ryama ugahita uryama kwanza umubaza nimba se uri bugarame cyangwa uri bwuname cyangwa se muri bwicare ubwo posteri ahisemo niyo umukorera ubwo posteri yo kunyonga se nayo ni posteri cyangwa n'ubundi buryo bwo kubikora posteri yo kunyonga ikintu nta birenze ni ukugira ngo umugabo arangize nawe atavunitse iyo umunyongeye kubera ko buri muyinyonga irimo ahita arangiza ese wanyonga uryamye unyonga uryamye mbese ntubona ko uryamye urashobora kwanza waza nkakwereka ubikenyereka gutyo nyereka gutyo urabona ukomeza uko kuko warangiza ukanjya wenyine ukayishyiramo narangiza nkakunyongera narangiza nkakunyongera nyine kunyongera irimo akurangije cyangwa se tugahita duhindura ubwo iyo muhindiye mujya kwihe posteri guhindura ndashobora kubyuka nawe ukabyuka bakambwira ati iyo atahise arangiza uvuga ati none se tubigenze gute sheri bakaba bati wenda ongera igihande akicara ugahita wicara ugahita umenuka ubwo wicaye ubwo wicaye gutya yabikora gute mwicaye gutya nawe aba yicaye imbere yanjye yarangiza akashyiramo igitsina nyine akabikora ubwo se gutya byakunda ashobora kunyaza gutya agashyiramo akongera agakuramo akanyaza agahita arangiza ngo nibikore urebe fasha dore utumye mbishaka fasha uze ubikore urebe urabishatse byatare neza
guru uri kubyumvira he kwa bishatse ah meze nabi ndumva mu buri tari gukora eh ndumva meze ukuntu ubu ntihe uri kubyumvira cyane nkubu nkisuve yange yatose oya c'est vrai tabeshye reka turebe yatose ariko birama sasa ntubibona ubu yatose yatose neza byatane ariko ngo hari abantu batajya bamesa amakariso eh ariko nge hari ikintu njya nibaza nk'umukobwa ujya gutanga igituba azi ko yambaye ikariso itameshe cyangwa isa nabi aba yumva bimeze gute nkanjye ngiye mpora ku mucyo kandi ni ibintu uruzi susaza mu buriri ngiye mpora ku mucyo c'est vrai urabona ko nkeye ubu se ikariso itameshe akundi ujya wambara itameshe wapi mu gitondo iyo mbyutse urabizi ko nta muntu urarana ikariso iyo umuntu abyutse ari ubwakambara ikariso imeshe ku buryo umuntu yaza akamwakira yumva afite n'umuhumuro mwiza ariko wambwiye agaposteri kamwe agaposteri kamwe utundi ntabwo nigeze ntumenya nase nawe uri umuntu mukuru agaposteri ko guhagarara ntabwo ukazi gusa uhagarara ukagira icyo ukora urahagarara urahagarara uku nguku umugabo agahagarara uku ugafata akaguru wenda ukagashyira nka hariya urabona uko ameze uku urashyiramo igitsina cyawe nkagufata mu mugongo gutya ukaswera ukananyanza rwose amazi akaza warangiza nyine wakumva wenda ngendani waka kaguru nkahita ngira gutya gutya kwegera ukaswera ukayiturangiza ubwo yakunyaza ahagaze birakunda ni ibintu byoroshye cyane ubu mpagaze ntabwo wanyaza bigira hino mwereko.